reka dushime Imana cyane yaduhaye umugisha wo kugira ngo twongere none duteranire hano uyu munsi. Imana imaze iminsi irimo gukora ibintu byiza mu gihugu cyacu, natwe turishimye. Turashima Imana cyane kubwa buno burwayi burimo kugenda bugabanuka mu gihugu. Turumva tubashimira mwese abamaze iminsi musenga nk'uko abandi bakora. Ni ukuguma twibukiranya gusa ko uburwayi butarashira, ko bugihari. Bikaba bidusabira kugira ngo tugume twitwararika, na hano mu rusengero twitwararike, ndetse no mu ngo zacu twitwararike. Abenshi mumaze iminsi munkurikira, haba kuri radio, kuri televiziyo, kuri YouTube n'ahandi. Hari inyigisho maze iminsi nigisha yo kwihangana mu masengesho. Kwihangana mu masengesho. Niba usenga ihangane. Abantu benshi barambirwa vuba vuba, ugasenga waba ugisengaho kabiri ukabona nta kimana irimo kugusubiza, ukarambirwa nyine ukabisigaho ngaho ukigendera. Twatangiriye ku gice cyo muri cya 15 mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo. Uyu munsi turi mu itangiriro igice cya 26 niho turi bukoreshe. Nabibutsaga gusa ko twatangiriye muri Matayo igice cya 15. Twahasanze umugore we yari afite ikibazo cy'uko yararwaje umwana, ngo umwana we yaterwaga ngo n'abadayimoni, ngo bakamunyeganyeza cyane agahinda igitengo akazana ifuro mu kanwa. Noneho aza kumenya ko Yesu w'i Nazareti, umwuzukuru wa Dawidi, ari umuntu w'umuspecialiste mu kwirukana imizimu, ngo yari arimo kuhanyura. Amaze kumenya ko Yesu arimo kunyura aho hantu, uwo mugore yibutse uburwayi bw'umwana we, ngo yirukanka kuri Yesu avuga ati, Yesu mwene Dawidi, mbabarira, kiza umwana wanjye ararwaye. Abenshi nyina ngo mwagiye mubona izo nyigisho ku ma YouTube n'amateleviziyo n'ahandi. Noneho ngo Yesu yumvise wa mugore avuga, ntiyamusubiza, yirebera nk'iriya, arakomeza arigendera. Aho ngaho niho abantu benshi b'Imana bananirirwa. Turasenga mbere yuko Yesu adusubiza, tukarambirwa tukagenda, kubera yuko turi mu bihe byo tumaze kumenyera icyo nkeneye cyose mpita nkibona ako kanya, kubera yuko turi mu bihe byoroshye bitari nk'ibyo hambere. Niba nkeneye umuntu uri Kampala cyangwa uri hehe, mfata telefone nkaguhamagara, kandi telefone zacu zisigaye zihamagarira aho uri hose. Izo hambere ahangaha zo bitaga fixe, nagombaga kujyaho telefone iri, ariko ubu ngubu dusigaye tuyigendana mu ntoki, nagushaka nkaguhamagara. Waba unaniye kukubona kuri telefone nkagushyira kuri WhatsApp, wananira kuri WhatsApp ngashyiraho email. Hari n'ubundi bwoko butandukanye bwinshi cyane. Ubu rero tumaze kugera no ku rwego, niba hari abandi, umwe muntu ari muri Australia, undi ari Amerika, undi ari muri South Africa, twese duhurira ahantu hamwe tugakora inama, kandi tukayikora turebana. Ndumva rero byacu byoroshye, sibyo ra? Ariko nubwo byoroshye, nubwo ari byiza, birasa naho birimo kugenda bitubyaramwo ikintu cyo kurambirwa vuba. Icyo nshaka niba ntakiboneye aho nshakira, nkora iki? Icyo nasabye Imana cyangwa niba ntakiboneye aho ngishakira ngo nkibone uko nshaka, nkora iki? Nsanga rero hari kurambirwa guhambaye. Uwo mugore rero we muri Matayo ngo ahamagaye aravuga ati, Yesu mwene Dawidi, mbabarira, nkiriza umwana. Ngo Yesu yirebera hirya. Umugore arongera ati, Yesu mwene Dawidi, wo kabyarawe. Ubwo niba ari umunyarwanda kaze, Yesu wo kabyarawe, ukagira abana we, nkiriza umwana wanjye atewe n'abadayimoni nabi barimo kumwangiza. Yesu ngo arahindukira areba abo bari kumwe, arababwira ati, jewe ntabwo naho ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa, ndanze. Yirebera hirya. Noneho wa mugore we arakomeza arataka, aravuga cyane ati, Yesu mwene Dawidi, mbabarira, umwana wanjye ararwaye, munkirize. Ngo umugore arakomeza aravuga cyane kugeza igihe intumwa za Yesu zarambiriwe. Bamaze kurambirwa babwira Yesu bati, mbese Yesu, dukize uno mugore wo kabyarawe, mufashe cyangwa umwirukana agende kuko araturembeje. Ati, jewe ibyo kurya by'abana ntabwo mbiha iki, simbiha imbwa. Ubwo ngubwo aho ngo urimo gutaka arakomeje aragira gute, arataka.
abandi benshi iyo dusabye uwo twasabaga ntadusubize, mu Kinyarwanda turavuga ngo yanyumviye iki ubusa. Sinshaka kujya gusaba kanaka kuko aranyumvira ubusa. Aho niho benshi bagarukira bakarekera aho ngaho. Ariko uwo mugore we ntabwo yagarukije aho ngaho, yarongeye ngo arataka cyane ati, Yesu mwene Dawidi mbabarira. Yesu nawe avuga ati, ibyo kurya by'abana simbiha iki, simbiha imbwa. Wa mugore kimuga mu matwi ko Yesu avuze ngo ibyo kurya by'abana ntabiha imbwa. Aho ngaho niho benshi turakarira ngo aransuzuguye noneho. No kunyima, hejuru yo kunyima akanyumvira ubusa, ageretseho n'iki, n'agasuzuguro. Nanjye umunsi umwe azambona nawe arabeshya. Hari umuntu nigeze kumanuka hariya kuri Ntuza, namaze igihe kinini Gikondo ntuye, murabyibuka. Imvura yari igiye kugwa, imodoka yanjye yari irimo ibibazo bitandukanye twakwifuza gutwara abantu. Noneho nyura ahantu ku Ntuza ku muharuro, umudamu agira gutya arampagarika, ndakomeza, kandi imodoka yagendaga buhoro ko yari imodoka y'ibibazo. Noneho aranje aravuga ati, kiriya kigabo kinyuzeho kikanga kuntwara, asigara ntuka gutyo. Hari abandi basaba batahabwa bagasigara bakora iki, batukana. Ariko uyu mugore yari ihanganiye ati, Yesu mwene Dawidi gira ute, mbabarira. Noneho ngo Yesu avuze ati, ibyo kurya by'abana simbiha imbwa, kigwa mu gutwi kwa wa mugore. Wa mugore aravuga ati, yewe reka nkubwire, reka noneho niyizire. Umugore ngo araza yikubita imbere ya Yesu, arapfukama, aramubwira ati, n'imbwa nazo ziremerewe gutoragura ibuvungukira bugwa buva ku meza y'abashebuja. Yesu ngo aramureba, aramubwira ati, wa mugore we, ntago ndigera mbona kwizera kungana gutya. Genda icyo usabye kigize gute, uragihawe. Iyo aza kurambirwa mbere igihe bari bacecetse batamusubiza, urumva iryo jambo yari kuribona. Iyo aza kurambirwa se bwa kabiri, bwo bamushubije ijambo atatekerezaga yuko ryava mu kanwa k'umwana w'Imana, aba yarakoze iki? Kuko benshi aho ngaho niho duhagararira, aho ngaho tukananirwa kwihangana mu gusenga. Tugasenga kuwa mbere, kwa kabiri, agera kuwa gatatu, siki nkabivamo nkagira nte, nkigendera. Iyo rero ugeze mu gice cya Luka, naho twarahasomye mu gice cya 18, Yesu ubwo yabwiraga abantu umugani, ariko umurongo wa mbere utangira uvuga ngo yababwiye uyu mugani ngo kugira ngo nibasenga bajye bihangana, ngo kugira ngo nibasenga bajye bagira gute, bajye bihangana. Uyu munsi nubwo utakwibuka ibindi byose nigisha, ariko wibuke ngo mu gusenga hagomba kubamo kwihangana. Mwa abantu b'Imana, mu gusenga hagomba kubamo iki, hagomba kubamo kwihangana. Igice cya 18 cya Luka cyo harimo umugore ngo yari umupfakasi. Ntago batubwira ikisha umugabo, ntibatubwira n'icyo yashakiraga ko umucamanza amufasha, ariko ngo yagiye kuregera umucamanza ngo udatinya Imana ntiyubahe n'abantu. Ngo aragenda aramuregera, ategereza ko bamusubiza urubanza rwe, ko barusubiza wapi, ntihagire umwumva. Murazi ko hari igihe usenga ukagira ngo Imana ntihari. Urazi ko hari igihe usenga ukumva isengesho ryawe risa n'irikubita kuri parafu ahantu rikagaruka. Urazi ko hari igihe ubyuka wajya gusenga bikanga. Murazi ko kandi burya rero abantu benshi ntago babizi, niyo byanze burya ubukoze iki, ubusenzi. Noneho uwo mugore we ngo yagiyeyo, wa mucamanza yanga kumucira urubanza bwa mbere, yanga kumucira urubanza bwa kabiri, yanga bwa gatatu n'ubwa kane. Mbese ajyayo iki cyumweru banga kuruca, ajyayo igikurikiraho banga, asubirayo n'ikindi, n'ukwezi gutaha n'ukundi, kugeza igihe ngo wa mucamanza yavuze ati, ariko mwokagira Imana, nubwo ntatinya Imana sinubahe n'abantu, uyu mugore arandembeje, henga mucira urubanza agira ate, agenda. Mu gusenga hagomba kubamo kwihangana, mu gusenga hagomba kubamo gukomeza, mu gusenga hagomba kubamo no gusubira yejo, mu gusenga hagomba kubayo no gusubirayo mu cyumweru gitaha. Mu gusenga bidusaba kwihangana. Rero akenshi ikintu cyangije gusenga kuri iki gihe nuko abantu benshi bazi ko gusenga ari ugusaba. Kanyivuga buhoro n'ugenge isubiremo. Abantu benshi namwe murimo bazi ko gusenga ari ukugira gute, impa mfungurira nk'abana bahariya mu mujyi, mfungurira. Oya, gusenga niyo mpamvu Abanyarwanda babyise gusenga. Gusenga ni ikintu kinini, gusaba ni akandi kantu gakubiye mu gusenga kangana guca. Ariko gusenga ni ugusabana n'Imana.
ni umwanya umarana n'Imana. Ngero ntekereza ko kenshi Imana yagiye itinda kudusubiza kugira ngo nibura ibone ko twamarana akanya nayo. Nahoze mbwira abandi bari hano karengera inshuti nyinshi, cyane cyane mvuye Icyangugu, natangiye gushakisha inshuti zanjye nasize muri uyu mujyi. Ubu rero hahanze ikintu, iyo ushaka inshuti yo muganira wumva uti ngwino ndakugurira ikawa, mukicara ahantu mukaganira. Inshuti nkunda hari ubwo dutangira kuganira, tugatangira buhoro buhoro, cyangwa nagutelefoniye tugatangira buhoro buhoro tuganira, nkaza kureba ngasanga tumaze amasaha ngahe, cyangwa telefoni ikagukamiraho. Murabizi mwokagira Imana ibyo bijya bibaho kubera turaganira n'iki n'ishuti. Hari igihe akenshi Imana yifuza ko abantu bayo bamara akanya baganira nayo mu masengesho, kubera ko ijambo ryayo muri Bibiliya rivuga ngo asama nanjye nzuzuza akanwa kawe. Noneho rero iyo turimo dusenga kenshi ntabwo mumenye ibibaho, ariko habaho chemistry y'igitangaza nibwo Imana ibikora mu buzima bwawe, yongera ikuremamwo kwihangana, yongera ikongeramwo umunezero, yongera izamura level yo kwihangana kwawe, izamura level y'ubuntu bwawe, iguha undi munezero utarusanganywe, nibwo Imana igira umugisha wo kuduhindura. Murabyumva mwa abantu b'Imana mwe? Nenda ko turebera hamwe uyu muntu nawe wihanganye, ni umuhungu wa Abrahamu amwita Isaka mu gice cya 26. Turahera ku murongo wa 15 kugira ngo turebe ko tutamara umwanya ukabishe. Ni murebe igice cya 15 bambe cya 26, turahera ku murongo wa 15. Haravuga ngo amariba yose abagaragu base bafukuye Abrahamu ise akiriho, Abafilisitiya bari barayashibishije ibitaka. Uyu muhungu we yiyemeje gusibura amariba ya se. Ise Abrahamu yari umuntu wagiraga amatungo, yahoraga acukura amariba, ashakisha amazi mashya, ashakisha mu kindi gikomba, kongera agacukuramo irindi riba, kongera agacukura n'irindi. Uyu mwana rero yaje asanga se yari afite ubwenge, nawe yiyemeza kugira ngo asibure amariba yose Abrahamu yari yaracukuye. Haleluya! Iki gitondo rero ngo ngewe nawe natwe dusibure amariba. Ashobora wowe kuba atari Abrahamu so wayafukuye, cyangwa ari so wayafukuye, ariko ngewe nawe hari amariba dufite yasibamye tudaherutse kunyweraho cyangwa se kuhiriraho. Reka tuyafukure igitondo cy'uyu munsi mu izina rya Yesu. Noneho nimvuga gufukura iriba, wewe wumve ko ari ugusenga. Nimvuga gufukura, wumve ko ari ukuza imbere y'Imana. Sibyo mwa abantu b'Imana mwe? Ahangaha rero atangiye yiyemeje kugira ngo yongere afukure iriba ryose ryo ise Abrahamu yari yarafukuye. Umurongo wa 16, Abimeleki abwira Isaka ati genda utuvemo kuko uturuta cyane. Isaka avayo abamba amahema ye mu gikombe cya Geriyari aturayo. Umurongo wa 18 niho tugeze ubu ngubu mwumve. Isaka asibuza amariba afukuye, amariba afukuye Abrahamu se amariba yafukuwe ngira ngo sinzi neza ise akiriho, kuko Abafilisitiya bari barayasibye. Abrahamu amaze gupfa ayita amazina se yayise. Yiyemeza gufukura amariba yose yari yarafukuye. Nibuka ibyago dusigaye tugira, mwese muri abanyamugi, sigaye ndeba nkabona abantu bose n'abanyamugi bari imbere yanjye. Nimvuga gufukura iriba ntabwo muzi ibyo ari byo, ariko reka mbabwire twebwe ababayeho hambere ahangaha twafukuye amariba. Gufukura amariba, nibuka hari ahantu twari dutuye iriya muri Uganda, noneho bazana ibintu byo kwirukana abanyarwanda mu byaro, baratwirukana. Turagenda tuva aho twari turi, tugenda n'inka mu majoro twihisha, tuza kugera ahantu hatabaga amazi, inka zigira inyota. Harimo umusaza umwe mu bo twari turimo kugendana, ningengera ngo ari muto cyane icyo gihe muri iyo grupu. None haravuga ati rero nta mazi dufite yo kuhira inka zacu, ntabwo twazageze ejo bundi tugifite amatungo. Nimushake mwese amasuka, mushake imihoro, mushake ikintu gishobora gucukura. Turimo turahunga, ariko inka zo zigomba kugira gute?
kunywa. Bamwe basongoza ibisongo, abandi bashaka amasuka, abandi imihoro, abandi bitiyo, abandi amafuni, bya bintu bicukura byose. Turagenda badutwara ahantu hepfo mu gikombe, dukurikiye uwo musaza tugera ahantu avuga ati ni mucukura ahangaha. Gufukura ni ugucukura iriba, ni mucukure hano. Ngira ngo abenshi muzi ukuntu bajya bacukura imisarane cyangwa ibindi byobo byose. Aravuga ni mucukura ahangaha. Ngira ngo iyo baba muri iki gihe tuba twaramaje tuti se amazi wigeze uya telefona ngo umenye ko ahari? Ese hari ukuntu hari randevu mwaba mufitanye n'amazi? Twebwe twagize kwizera mu by'umusaza dutangira kugira gute? Gucukura. Kari akazi katoroshye gucukura mu kwezi kwa 8 mu zuba rihambaye. Abantu baratangira turacukura. Twatangiye bukiri kare cyane mu rukerera ducukura, tugeza saa 4 tugicukura. Abatari bashoboye gucukura, twebwe twatundaga itaka turikuraho barimo gucukura gusa dutunda itaka. Turacukura tugeza saa 6, ariko twageze nka saa 6 n'igice, saa 7 bageze gutya bacukuye bakubise hisuka gutya, amazi ngo avayo. Twuhira amatungo yacu. Nituvuga rero gufukura cyangwa gucukura, ntimucyumve nk'ikintu cyoroshye. Ni akazi gakomeye, ni akazi kagoye. Abanyarwanda baciye umugani ngo umuntu utuye iruhande rw'umugina ngo asa n'iki? Asa nawo. Iyo uza kuhagera saa 6 n'igice ngo urebe ukuntu twasaga twese abiriwe bafukura, twese twari twahindutse dusa n'itaka twacukuraga. Ingoyi, imisatsi, icyo gihe nari nkinayifite, ngira ngo byose byari byamaze guhinduka kubera gufukura. No gusenga niko bimera. Kwinginga Imana, kuyegera, kubana nayo kugira ngo utere intambwe mu byo wari urimo, hari igihe bisaba kugira ngo umara akanya ukora iki? Ufukura. Umara kandi kanya, wongera ukubita indi suka, wongera ukubita indi, uzane igitiyo, wongera uzane n'ibase, uterure indi taka. Hari igihe bidusaba kongera kwihangana, tukongera tugafukura. Reka turebe Isaac we uko yabikoze. Twari tugeze ku murongo wa 18, reka tugere ku wa 19 turebe ngo abagaragu ba Isaka bafukura muri icyo gikombe, babonamwo iriba ry'amazi adudubiza. Haleluya! Bageze ku iriba ryuzuye amazi agira ate? Adudubiza. Umurongo wa 20 ngo abashumba b'i Galiyari batonganira ayo mazi n'aba Isaka bati na yacu. Isaka yita iryo riba Eseka kuko bamugishije impaka. Hari igihe rwose usenga bikanga, ukumva hari umuntu urimo kukugisha impaka. Wasenga ukumva ntibinyuramo, ukumva hari umuntu usa n'usubiza amasengesho yawe hasi, ukumva bitarimo gukunda. Ukabona usenze ukwezi kwa mbere, ukabona usenze ukwezi kwa kabiri. Hambere hangana babwiraga ibyo nabonye kuri internet, hari umukobwa wasenze ati Mana nkeneye umugabo, nkeneye gushyingirwa, kwiriye kumva gusenga kwanjye ngirira neza. Ukwezi kwa mbere arasenga, ukwa kabiri umwaka agiye kwa namara ntibikunda, ati sike sinabonye abandi bambara agatimba. Agenda ajya mu mujyi aragakodesha, amaze kugakodesha arabwira pastor ati cyo nsezeranya nanjye. Murabyumva ra? Uko nukurambirwa. Umuntu asezerana n'undi, nta usezerana nawe wenyine. Cyo kora ushobora gufata icyemezo, ariko nta muntu usezerana nawe wenyine. Uko nukurambirwa. Iyo yongera agafukura yo rimwe, iyo yongera akagerageza buke, yongera kwihangana, iyo yongera rimwe ryonyine, iyo yongera rimwe ryonyine. Ni murebe wa 21 uravuga ngo bongera gufukura irindi riba, naryo bararitonganira aryita Sitina. Ntabwo bamugishije impaka rimwe. Hari ubwo ibintu bitanga rimwe ryonyine rwose ntibikunda. Uyu mwaka ukagerageza wapi ibintu bikanga, ukagerageza uwa kabiri wapi ukabona nta kirimo kugenda, ibintu byanze ntibikunda, ukagerageza wapi ukabona bitarimo gukunda. Naryo ngo barongera baramutonganya, baramugora, ibintu ntibyanyuramwo. Twageze kwa 20 na kangahe? 22. Avayo afukura irindi riba, ryo ntibaritonganira aryita Rehoboti. Aravuga ati none Uwiteka adushyize ahagutse, natwe tuzororokera muri iki gihugu. Haleluya! Iyo ukomeje hari aho ugera ugacukura ugahura na Rehoboti, ugahura n'umugisha w'Imana, ugasanga Imana igutegereje.
tekereza ahangaha tugeze ku murongo wa 22. Tekereza iyo Isaac aza kurambirirwa akarambirwa ku murongo wa 15. Murumva ari kuzabona amazi se? Inka ze zari kuzanywa se? Ibibazo byose yari kuzabisoza? Hari igihe bidusaba kwihangana. Ntabwo nzi indoto zawe izarizo, sinzi icyo waba warasabye Imana, ntabwo rwose nzi neza icyo waba uhanganye nacyo, ariko ibintu byinshi bisaba kugira ngo wongere ucukure irindi riba, wongere wihangane, wongere undi munsi, wongere wihangane. Abanyarwanda baravuga ngo hari umunyarwanda wihanganye ngo arangije akamiki ishashi. Hari abantu benshi iki gihe bumva bo basanga inka yabyaye bagahita bakama gusa. Yaragiwe nandese, yavutse ari nkuruse, ariko ngo wihanganye akamiki ishashi. Hari igihe business zidusaba kwihangana, ukongera ugacuruzaho. Abapasitore hari igihe ubupasitore busaba kwihangana, ndetse niba ari ahantu hasaba kwihangana ni mu gipasitore. Hari igihe n'urugo rusaba kwihangana, hari igihe ndetse nanjye bikena ko nanjye ubwanjye niyihanganira. Ntago mubizi mwa abantu b'Imana, wari wasohoka mu gitondo wambaye warimbye, wagera hariya ugasitara ukikubita hasi ukanduza imyenda, kandi ari wowe ubwa ukubita ndese ugisha ndi makasi. Imana idusaba kongera kwihangana. Mu gice cya 18 cya Luka ho yaravuze ngo Yesu abacira umugani ngo kugira ngo nibasenga bajye babanza bagere no gute bihangane. Twakomeje tugeze kuwa 23. Ngo avayo none harazamuka, ntago yagumye gucukura mu bibaya gusa, none hakoze iki? Arazamutse, ahinduye vitesse. Avayo arazamuka Giberisheba. Uwiteka amubonekera iryo joro aramubwira ati, ndi Imana ya so Aburahamu, ntutinye kuko uri kumwe nanjye, kandi nzaguha umugisha ngwize urubyaro rwawe. Sibyo ra? Iyo atihangana ngo agere hahandi agere kuri Rohoboti, ntabwo ari kuzapfa yumvisha ijwi ry'Uwiteka. Nibuka tugitangira igipasitori turi bato, nk'abantu b'Imana mwe Abanyarwanda bavuga ngo harashakujwe. Iyo muhura natwe kuri icyo gihe twari dufite imbaraga, twari dufite umunezero, twari twarasabye Imana, twari dufite amasengesho muri twebwe yari yuzuyemo ibyo twashakaga kugira ngo tuzabone. Noneho uko umwaka ushira hakaza ibindi bigoye, ukunda umwaka ushira ubuzima bukongera bukagira, umwaka kongera agasigara hari, undi akongera agasigara hari, undi akongera agasigara hariya. Ntabwo njya nibuka inshuti yacu Gadi tumusabe, twasenganaga muri Butobere mu ishuri rya segonderi, dukunda Imana, tuganira ibintu byo tuzakorera Imana, dufite byinshi. Noneho turakomeza turagenda turatatana tujya kwiga. Gadi ajya muri university, aba mucamanza ukomeye cyane, aragenda bamwohereza ahantu hamwe, yari judge wako gace. Noneho sinzi ukuntu twagiye kuhavuga ubutumwa bati Gadi ari nahangaha. Twese turiruka nka turashakisha tujya gushaka Gadi kugira ngo tumugereho biragorana. Aho twakubitaniye nawe Gadi yatubonye areba hasi. Gadi tubona yatakiri Gadi wa wundi umunezero n'urugwiro byaramushizemwo. Gadi niki? Ati naraguye nahuye n'umukobwa ndagwa. Naraguye. Akenshi kugwa biterwa no kutihangana. Ugatekereza ngo uyu mugoroba uyu nguyu ntabwo uri bushire, ukananirwa kwihangana. Byaba ari joro kavangura ijoro ntabwo riri buke, reka mpemuke ndamuke. Hari ubwo bisaba kongera ukagira ute, ukongera ukihangana, ukongera ukigira imbere, ukongera ukihangana. Natwe ntacyo twarushije Gadi, Imana yatugiriye neza, tugira ikintu kimwe gusa cyonyine, itwongera kongera kwihangana. Hari impamvu nyinshi cyane, hari impamvu nyinshi zagombaga gutuma umuntu ahagarika akavuga ati nanjye ngize ndekeye aho ngaho, ariko Imana yaduhaye impano itwongeramo kugira gute kwihangana. Hano Isaac yarihanganye, arakomeza acukura n'irindi agera handi ngo Imana yamubonekeye. Nanjye ariko rwose njya mitekereza nk'ubu ngubu ndi nka Isaac, hari iyo rendezvous yo kuza guhura n'Imana ku mugoroba, Imana iraza kumvugisha. Nimutekereze
mugahura nanjye nka hariya ndimo kuzamuka hariya mfitanye randevuye na hano ku biro bya Musenyeri n'Imana iraza guhura nanjye ukavuga ngo Musenyeri mwiriwe oya buretse gatoya ndaje hariya hari mfitanye oya turashaka ntabwo nabavugisha nakuruka nkavuba kuko naba mfite randevu niki ikomeye cyane. Ntabwo washobora kugera kuri izo randevu zaho Imana zikavugana nawe udashyizemo kwihangana, kuko mu nzira yacu haba byinshi bitugisha impaka. Hari ibiza nimugoroba, hari ibiza mu gitondo, hari ibinyura mu rubyaro, hari ibinyura mu rushako, hari ibinyura mu kazi aho dukorera. Tugira ibintu byinshi cyane biduhakanya kuri iyi si, kandi buri muntu agira ibye. Ntuzibeshye ngo ni wowe wenyine. Abanyarwanda baravuze ngo hari umunyarwanda umwe ikinyoni kinini yakibonye aho yaragize ate, aho yararinze. Yari umuntu abantu ngo barindaga amasaka icyo gihe n'uburo. Noneho ngo bamara kurinda amasaka n'uburo bahura bakaza gukomparinga uko byagenze. Umwaka avuga ati ku ruhande rwanjye hari ikinyoni kinini nahoze mpanganye nacyo. Undi ati ceceka ntabwo uzi cyari kiri ku ruhande rwanjye. Undi ati nari mfite kinini cyane. Buri muntu bagiye gusanga basanga buri muntu ikinyoni kinini akibona hehe, aho yararinze. Wowe ushobora kuvuga uti jyawe naragowe. Hari umunyarwanda ujye urimba kuri radio ngo bakobwa naragowe. Ntabwo mujya mumwumvara bakobwa muri za zindi zo hambere bazita karahanyuze bakobwa naragowe. Azi ko ari we wenyine wagize gute, ariko ni benshi byagezeho. Itandukanirizo ni rimwe, barongeye barihangana, barongera barasenga. Nahongera wihangane usenge. Kandi watubwiye ngo tujye dusenga biragusetsa. Yashyizeho ikintu kimwe, yadusejanya ko dusenga twese azagira ate, azatwumva. Ngo nimusaba nanjye nzabasubiza. Zaburi ya 40 umurongo wa mbere kugeza ku wa 3 aravuga ati nategereje Uwiteka nihanganye. Namutegereje ngize nte, nihanganye. Gutegereza Uwiteka hari ubwo bisaba kwihangana. Ngo namutegereje Uwiteka nihanganye. Uwa kabiri ngo yumva gutaka kwanjye. Ngo arangije ngo nkura mu cyobo ngo cyuzuye isayo. Ngo antereka ku rutare ngo akomeza intege zanjye. Umurongo wa 3 ngo ashyira indirimbo mu kanwa kanjye. Ngo n'indirimbo yishimwe ngo benshi bazayumva. Ngo nibarangiza bagira gute, bashima Imana. Ntabwo wabona ya ndirimbo yishimwe ntiyakujya mu kanwa keretse uba wihanganye mu gusenga, ugategereza Uwiteka wihanganye. Ugategereza Uwiteka ukoze iki, wihanganye. Kubera ko dutegereza Uwiteka kuko akenshi ntabwo tuzi umunsi asubiriza, ntituzi n'isaha asubiriza. Kuko kimwe cyo namenye ngewe nasobanukiwe, naje gusanga isaha y'Imana itandukanye n'ino yacu ya Kinyarwanda. Pepe biratandukanye. Nimumbaze ngo kubera iki, kuki isaha y'u Rwanda sitandukana n'iya Uganda? Kuki isaha y'u Rwanda itandukana n'iya Tanzania? Murazi izi saha ubu ngubu muri Australia burimo gucya n'undi munsi. Ubwo hano twebwe turimo kugera saa 6, ubu bo burimo gucya ni saa 12 z'igitondo cy'undi munsi. Murabyumva ra? Noneho wagira gutya wasubire iyi ngiyi kuri uru ruhande, ubu ngubu wasanga ahandi nko muri South America iriya hepfo. Ubu ngubu nibwo bukeye. Hari bagenzi bacu bo muri Amerika, abapasitore bandi, ubu ngubu izi saha barimo kubyuka, barimo kwihanagura ku maso ngo bitegure kujya gusengesha. Twebwe iyo tuvuze ngo amen hano tugasohoka, bo baba batangiye. Cyo nimumbwira isaha yo mu ijuru yo ntiyaryari. Niba iya hano itandukanye n'iya Australia, igatandukana n'iya Amerika, igatandukana n'iya Dubai, igatandukana n'iya Israel, igatandukana none ubwo ngubwo iy'Imana yo niyaryari. None si ugize ubwira ukaruha ukagenda kandi igisubizo cyari kiri hafi bagihande. Ngewe ntekereza ko nuko ntabugira amaso mu mwuka ngo nge ngenda ndeba, ndetse ko nasanga ibisubizo byinshi binyanyagiye hangaha hose, cyane cyane hano mu rusengero aho musengera nasanga nk'ibisubizo binyanyagiye aha hose. Wasabye ati Mana yanjye we nkiza kano kaguru, marayika yaba ari kuza kugukiza cyakuzaniye akaguru gashya, wowe ukaba warambiwe wagize gute, wagiye wasubiye Kacyiru.
rwose ndahamya ngaho ko hari ibisubizo byinshi ba nyirabyo bararambiwe ntibabijyana, bagize ubwira basubirayo. Uwazanye igisubizo aje asanga abantu bakoze iki, bamaze kugenda kare. Reka isaha kubera ko zisigaye zihuta vuba vuba tujya muri Matayo dusoreze hahandi mbereke isezerano ry'Imana. Matayo igice cya 7 n'umurongo wa 7. Iki rwose ni igice abangilikani hafi twese dukwiriye kuba twarafashe mu mutwe, cyane cyane abagize umugisha bakanyura muri Sunday school. Igice cya 7 umurongo wa 7 uravuga ngo musabe muzagera gute, muzahabwa. Ni Yesu wivugiraga mu kanwa ke abwira intumwa ze harimo wowe nanjye, ni musabe muzagera gute mwokagira Imana, muzahabwa. Ni musabe muzahabwa. Ntabwo yigeze avuga ngo ntazaguha, nta naho bivuga ngo wasabye kinini cyane ntabwo Imana yagishobora. Niba abantu basabaga, urazi ko dusenga hakaba n'ubwo Imana iturengerezaho. Reka mbaho ubuhamya ngewe mbabwire mu buzima bwanjye, ntabwo rwose nigeze nsaba kuba musenyeri. Natangiye nsenga Imana ngo impe kuba nde pasitore, nicyo nari nzi niba babaga iwacu, njye nibyo nashakaga. None Imana yandengerejeho inyongera mba nde. None se wowe kuki nawe itakurengerezaho ko ari Imana y'impuhwe ngo yuzuye urukundo no kugira neza, ngo musabe muzakora iki? Ariko ahandi ya mbere igice cya 18 umurongo wa mbere wo muri Luka ho aravuga ngo nimusaba mujye mukora iki? Mwihangana. Nimusaba mujye mwihangana. Nimwihangana muzakamishashi, nimwihangana muzagera kure. Iyo wihanganye uratsinda, iyo wihanganye uranesha, iyo wihanganye ubona undi munsi utakabonye, iyo wihanganye ushobora gukora ikintu kidasanzwe. Nimurebe turacyari ku murongo wa 7 ngo musabe muzahabwa. Nimurebe iryo jambo risubiraho, mushake muzagera gute, muzabona. Urazi ko abantu benshi mu gusenga mu gusaba kwabo ntago bashyiramo gushaka. Nimumfashe iryo jambo mu Kinyarwanda, dushaka ikintu cyagize gute tutazi aho kiri, kandi ushakisha arakabakaba kandi areba mu nguni zose. Ndumwe mu bantu rwose batazi gushaka. Iyo ikintu kibuze mu rugo, niba nk'umuriro ugiye nijoro, kugira ngo zamenye aho bujiri n'ibintu bigoranye. Ariko umugore wanjye expert mu gushaka ibintu byabuze, ako kanya wagira ngo agira gutyo ukuboko kw'ibintu bikazaho. Ariko ijambo ry'Imana avuga ngo nimushake muzagera gute, kuko abandi barasaba ariko ntibashyire mu mwanya wo gushaka. Gushaka hari ubwo bijyamo kujya kubaza kontabu, rese kontabu uyu mubare wawe baraguti. Gushaka hari ubwo bijyamo kujya kugisha inama, ese mwokagira Imana mwe abatarashakanya gushaka, kujya kubaza abandi bashatse mbere, ese mwokabyara mwe umugabo bamushaka gute, umugore bamushaka gute. Ngwino zakubwira uko nabigenje. Ntabwo byari byoroshye n'igihe cyacu rero sha, nabwo byari bigoye. Abasore n'inkumi bazi ko igihe cyacu byari byoroshye, oya nabwo byari bigoye. Ukanyira kuvuga uti wa mukobwa we rwose twabana wo kagira Imana watereka maze njye kubaza tante. None uzaze rero nguhe password iyo bagiye kubaza tante n'icyo ukurikizaho. Nge ntekereza ko Bibiliya iravuga ngo ibyo mwisi hano bijya bitwigisha ibyo mu ijuru. Niba hangaha umuntu usaba ukaza ukavuga ngo yewe mukobwa we ndashaka kukurongora none ahangaha, ubu rwose ndagutwaye none ahangaha. Umukobwa ati hangana njye kubaza tante, asiki nyogosenye ndamuzi, ukabunyuzeho. Ejo waruzi ikindi bari bukongerereho ra, ejo irindi jambo bari bukubwire ngo tante yavuze wari kumenya iryo ari ryo. Tante se we bagiye kubaza wabwirwa n'iki ko ari wa wundi w'imico myiza, atari wa wundi utongana. Murabyumva abana b'Imana mwe, ibi bintu bya hano ku isi nimureke bitwigisha ibyo mu ijuru. Niba dusabye reka dushyiremo kwihangana, ngo nimushake muzagera gute, ni isezerano. Nimushaka muzabona, ariko nimudashaka nimuzagera gute, ntacyo muzabona. Nimusabe muzahabwa, ariko nimudasaba nimuzagera gute. Nimunyongereho cya gatatu gikurikiye ibyo ngibyo, kiravuga ngo iki, nimukomange muzagera gute. Dukomange kangahe? Ahangaha ntago batubwira inshuro dukomanga. Haruza gakomanga rimwe po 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 po,
iwacu urugi ruri nka hariya hirya, noneho abantu benshi bakunda gukorera inyuma y'inzu. Hari umuntu uza kuri sona akaza agakandaho rimwe bwi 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 bwi, niba umwana yamesaga, niba yakoraga iki ntakumve, ukarambirwa ukagira ute, ukagenda batarafungura. Urazi ko abantu benshi mukomanga ku ijuru, mugakomanga, marayika yakoreye mu gikari w'Imana yatumye. Nge neza ko hari n'abamarayika bagenda buhoro. Uwo batumye sinzi ko amababa yabo usangana, ntago ndabimenya neza. Mu gihe yabakiza kuko yaje buhoro buhoro, ataje nk'aba wundi wo kanaka yasabye, kubera ko duhora twigereranya ku bandi. Yaba kiva mu gikari yahagera agasanga warambiwe, wagize ute? Nimureke twihana icyaha cyo kurambirwa. Abantu benshi turarambirwa, maze iminsi mvuga ariko Mana wankijije kurambirwa, wampaye imbaraga zo kwihangana, nkajya nihangana. Kwihangana ko kumpaye umugisha wo kubona ibintu bidasanzwe, kwihangana ko kumpaye umugisha wo kubona abana, kwihangana ko kumpaye umugisha, kwihangana ko kubaye kwiza. Wampaye umugisha nkongera nkihangana nibura. Haleluya. Imana ibafashe, nanjye mfashe, tugira impano yo kugira gute? Ariko ngo ni mushake, mushyiremo gushaka, mu gusaba kwacu dushyiremo gushaka. Iyo udashatse ntubona, kandi nta ushaka ikintu azaho kiri. Hoya, dushaka kuko ikintu dushaka ntabwo tuzaho kiri. Mu gusaba kwacu ndidushyiremo iki? Reka dusenge. Ntako utagize Mana yacu kugira ngo kiremwa muntu kiboneze inzira ijya mu ijuru kitagowe. Warabitwandikiye, watumye umwana wawe, watumye intumwa ze Paulo na Petero n'abandi kugira ngo batubwire, watumye ba Pastor Aneti na Babone n'abandi kugira ngo nabo batubwire, watumye abaturanyi. Ntako utagize kugira ngo umuntu wawe yumve ijwi ryawe. Reka tugusabe kugira ngo duhe kwihangana, twe kujya turambirwa ngo tubitaho ngaho, ngo turambirwe dusubireyo vuba vuba, ngo turambirwe tuviremwe mu nzira, kwe kugeraho watugeneye. Ntabwo nzi wabarambiwe muri iyi minsi, sinzi wabarambiwe mu rugo, sinzi wabarambiwe mu kazi, sinzi waba wirambiwe ubwe yumva yirambiwe atakizi n'uwo ari we. Ndamusengeye mu izina rya Yesu kugira ngo umuhe kwihangana, umukomeze kandi umwereke iyo nzira yo kwihangana. Yongera acukura irindi riba, niyongera gucukura yenda yagwa kuri roboti. Amen.